arata inyuma yahuye insigamigani arata inyuma yahuye ni imvugo bavuga iyo babonye umuntu ahondogira batamwitayeho wakomotse ku ngaruzwa muheto y'umurundi ivugana na nyarwaya rwa mazimaka ahagana mu mwaka w'igihumbi na magana arindwi igihe kimwe yuhi mazimaka yashatse gutera umurundi witwaga rusengo rwa kanago wageze kwa rusengo arabanesha ingabo ziratabaruka noneho ibwami babibonye batyo baragisha baraguriza icyatsinda rusengo bereza umusozi witwa Huye ubwo nyarwaya asubira kwa rusengo nanone ariwe mugaba ariko agenda yitwa Huye mu ngabo batabaranye hakamo umurundi bari baranyaze kwa rusengo amambere bageze mu nzira ahamagara nyarwaya ati nyarwaya nyarwaye nyarwaya aramwiyama umurundi ati umva mwana w'umwami nyarwaya ati unyita umwana w'umwami umbonye mu ngoma ati mbe mugirwa w'umwami ko ngo hamagara ntunyitabe nyarwaya ati unyita umugirwa umbonye mu bigega murundi ararakara ati nyihorera nitugera mu ngoro ngari mu ngombe kwa rusengo uzanyitaba ntaguhamagaye nyarwaya ati nyabusa so kwanga kukwitaba ahubwo nuko natabaye nitwa Huye murundi ati ubwo bwose kubwira intumva byabaye guta amagambo inyuma ya Huye barakomeza baratabara bageze kwa rusengo basanga yagiye kurarira ikusi kwa mutaga umurundi atangira gutata kuko ari we waruzi iby'iwabo rusengo arashyira araza umurundi abwira nyarwaya ati rusengo yaje ubwo nyarwaya yambara imyambaro y'ubugaba ajya imbere y'ingabo yitwaje intorezo batera rusengo batungutseyo rusengo akubise amaso nyarwaya agira ubwoba aramubaza ati mbe mwana w'umwami nyarwaya ati winyita umwana w'umwami ntumbonye mu ngoma rusengo ati mbe mugirwa w'umwami nyarwaya ati unyita umugirwa w'umwami umbonye mu bigega rusengo ati izina ngo hamagaye ko uryanga ubundi witwa nde nyarwaya ati nabishe nahindutse nitwa Huye rusengo ati uhinduka ngo ubigenze ute nyarwaya ati uko mbigenza urabyibonera ati naje ndi Huye karuretwe imanzi y'uburunga nyamunyaga amagana amapfizi agapfana umurindo naje ndi umugabo rwa kigenda mugabo ugenda ishyamba mugabo uvo mu rugina mu magara yundi mugabo naje wajwe ayubusa ntabwo ngusiga naje rusengo yumvise ayo magambo ya nyarwaya biramurakaza arihandagaza ati ndi kibibi kibunga ndi kigera cyabizoza ndi kirashi nyamukanura naragerereje mvi burundi ngera ibunyabungo ngira umukara w'iyantegeye imana utihonda ubusenzi nk'inyarwanda ngira sineriba mu misange yepfo iyo nka zipfa ntizipfe ubusa zikagurwa ibisanga byuje inda z'abarenzi ibirapfurapfu bikagurwa imisagavu n'imigomboro akabyusa ntoki zitoba inkwanzi ubwo yavugaga umugore we umukobwa wa ntawe umwanga atingirana nyiri miringa irindwi umukobwa wa nyamurinda waje ku mpeshyi no kuruhira ukabanza ari urutemba nshyushyu atingira n'urusaro rwanzi kwesarureresa resa umusore mu museke rwamugeza mu isezeraniro rukamusoka isonga y'ururimi nyiri uburundi atisabwa ubwo bahera ko barasakirana bararwana rusengo akubita nyarwaya inshuro amusumiye agiye kumusubirana ikuzi kwa mutaga wa murundi agoboka nyarwaya afata rusengo amaguru nyarwaya aramubyukana amukubita intorezo ye amuca igihanga wa murundi abwira nyarwaya ati sinakubwiye ko nitugera mu ngoro ngari mu ngombe kwa rusengo uzanyitaba ntaguhamagaye nuko amaze kumwica banyaga umukara w'iyantegeye imana anyaga sineriba mu misange yepfo iyo nka zipfa ntizipfe ubusa zikagurwa ibisange byuje inda z'abarenzi ibirapfura bikagurwa imisagavu n'imigombora akabyosa ntoki zitoba inkwanzi umukobwa wa ntawe umwanga anyaga urusaro rwanzi kwesarureresa resa umusore mu museke rwamugeza mu isezeraniro rukamusoka isonga y'ururimi nyiri uburundi atisabwa anyaga nyiri miringa irindwi umukobwa wa nyamurinda waje ku mpeshyi no kuruhira ukabanza ari urutemba nshyushyu anyaga n'ibindi baratabaruka bageze kwa mazimaka bamurika iminyago n'igihanga cya rusengo ariko nyarwaya ntiyamurikira se za nka n'abagore yanyaze
aragororerwa kuko yagize ubugabo akica rusengo. Amaze kugororerwa abarezi baca inyuma, abarezi baca hirya. Amaze kugororerwa abarezi baca hirya bamurega ko yasigaranye ibyiza yakuye kwa rusengo. Mazimpaka atumiza Nyarwaya, ahageze aramufata aramuboha, wa murundi wamutabaye amusanga ku ngoyi. Yambara ubusa aza asaba Mazimpaka amata, undi arayamuhamagariza. Umugabo amaze kuyanywa atireka ninywera amata umwana w'umwami anera ku ngoyi ngarazira imbwakazi z'abapfakazi bo kwa rusengo. Mazimpaka abyumvise arababara ati: ubonye ngo nihorere umwana ubusa kandi yarangiriye akamaro. Amuca ku ngoyi ayisubizaho abamuregaga. Nyarwaya amaze kuva ku ngoyi yibuka akamaro wa murundi ahora amugirira, yibuka ko yamukuye mu iriba abishe bagiye kumwica, yibuka ko yamutangiriye ikuzi rusenga agiye kumujyana kwa Mutaga kurarira, yibuka iyo ngo yamuciyeho ahera ko aramugororera amuha inka n'ingabo. Amaze kumugororera ba barezi basubira kwa Mazimpaka barega wa murundi ngo ni umurozi wa Nyarwaya. Umurozi arafatwa araboha. Bamaze kumuboha Nyarwaya arashengera asanga aboheye mu nkike, amurebye ati: wa murundi ko areba nk'umurozi. Umurundi aramusubiza ati: koko abanyarwanda muri ba mutisasirwa, nakurengeye bakuroshye mu iriba, mbonye ureba nk'umwana w'umwami, nkuvanamo ndakuzana, nkurengera rusengo agiye kukujyana kwa Mutaga kurarira ubutagaruka, nkurengera so amaze kukubohera amahami hami, umaze kunshimura ngororera, none igihugu kibonye unkijije kimpindura umurozi, nawe wibagiwe akamaro kanjye umpinduye umurozi. Inyarwaya abyumvise yihutira gukoma yombi, abwira se ati: ndagusaba ko umurundi wanjye ashoka yirabura agatangwa ariko adapfa aziza ubusa. Mazimpaka abyumva vuba ati: koko ni ati koko niba mushore wenda yaba arengana. Bamushora inkoko barayitega basanga yeze, imaze kwera bamuca ku ngoyi. Umurundi ahakwa na Nyarwaya arakira asazira mu Rwanda, arusigamo umugani wa ntibisasirwa n'uwo guta inyuma yahuye. Igihe yahamagaraga Nyarwaya atazi ko bamuhimbye iryahuye, undi akamwihorera. Ngiyi inkomoko yo kuvuga ngo naka arata amagambo inyuma yahuye. Guta inyuma yahuye ni ukubwira intumva, ni uguhondogera utakwitayeho. Jindikaza di kora zerededede ningira ku gasongero k'umunara w'ubuntu nzaba imfura juru.